Ikaze mwese abateze amatwi Rugigana Kiyonga, umuyoboro ukugezaho imigani nyarwanda ishingiye ku bitekerezo by'abasogokuruza bacu n'umuco nyarwanda, ndetse n'imwe mu migani yateganyirijwe amashuri abanza. Mugire impagarike n'ubugingo. Uyu munsi rero mbazaniye umugani wa Magorwa, Intare na Bakame. Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa. Yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira. Igihe cy'igicamunsi kigeze, intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "Uranzi?" Magorwa ati: "Sinkuzi." Intare iti: "Uzi ko abantu muri inkozi z'ibibi? Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mucanye igishyito ngo intare irabatera, none ngo ntunzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha, areba hirya no hino, aremera ahebera urwaje. Intare iti: "Umva wa mugabo we, ndareba wahutswe, hitamo gupfa cyangwa kuzajya umpa itungo igihe ndishakiye." Magorwa ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iti: "Umenye kandi ko nugira uwo ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana, Magorwa nawe acyura izindi. Ageze imuhira, umugore aramubaza ati: "Cya kimasa kiri he?" Umugabo ati: "Cyazimiye, nagishatse ndakibura." Nyamugore ati: "Cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo ati: "Ibyo byihorere ni ibyanjye." Umugore ati: "Nta mpaka tujya nibarizaga." Ya ntare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya itwara imwe muri za nka. Umugore wa Magorwa nawe bimubera urujijo, kuko atamenyaga aho izo nka zizimirira, kandi yabaza umugabo we igisubizo kikaba ko inka yazimiye. Magorwa abura uko yabigenza, kandi inka zari zigiye kumushiraho. Yibera umunyabyago, arahahirwa, arahanyukirwa rwose. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame iti: "Ariko wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe, ni ukubera iki?" Magorwa atekerereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iti: "Uzajya undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iti: "Maze uzabohe umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe, ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare yaguteze, izakubaza impamvu udaheruka kuragira, aho ishobora kwifatira inka yayo nk'uko mwabivuganye. Nzaba ndahirengeye, ibibazo nzakubaza uzajya ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba ngo umvuge mu izina." Magorwa ibigenza nk'uko Bakame yabimubwiye. Afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare imubonye irishima cyane iti: "Ikaze mboga zizanye, ubu se kandi urankizwa n'iki ko wishe amasezerano?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame irahagarara irahangaza iti: "Mbese Magorwa we, urajya he?" Magorwa ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Intare iti: "Uwo ninde uguhamagara wa mugabo we?" Magorwa ati: "Ni umuhigi nyamuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise igira ubwoba iraryama. Bakame irongera iti: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigeze ubona cyangwa wumva yivuga?" Intare iti: "Vuga ko ntayo wabonye, nta niyo wumvise ndetse." Magorwa ati: "Ntayo ntayo." Bakame iti: "Mbe Magorwa we, icyo kiryamye imbere yawe ni iki?" Intare iti: "Vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Magorwa ati: "Ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko, amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare iti: "Vuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa ati: "Ni igiti baranduranye n'imizi yacyo." Bakame iti: "Niko se Magorwa we, ko wambwiye ko ujya kwasa inkwi zo gucana, wahereye kuri izo?" Intare iti: "Vuga ko iki gishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Magorwa ati: "Iz'iki sinabona uko nzitwara?" Bakame iti: "Magorwa we, mbwira niba byakunaniye nze ngufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikwiriguza, ndabyifasha." Bakame iti: "Ariko ko nduzi ufite umugozi wahambiriye, hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare, none waza guhura n'intare byagenda bite? Niba kandi byakunaniye umbwire nze nkufashe." Intare iti: "Mubuze ye kuza hano." Magorwa ati: "Gumaho ndabyishoborera." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa, ugakora nk'abana." Uhambira igishyitsi nk'icyo ashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka. Niba kandi byakunaniye umbwire nze mbikore. Intare iti: "Mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abyifuza." Magorwa ahambira ya ntare, arayidanangira ku buryo itashobora kwinyagambura. Bakame iti: "Warangije?" Bakame iti: "Narangije." Bakame iti: "Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi nk'icyo, afata intorezo agakubita akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambirije ikomeye koko. Nakubwira iki rero?" Magorwa afata intorezo no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ngo po, abigira gatatu, intare arayica, ayikira atyo. Bakame iraza iti: "Magorwa rero, ngukijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka bya bihembo byanjye." Magorwa ati: "Narabikwemereye, n'ubu ndabikwemereye." Magorwa ageze iwe atekerereza umugore we uko byagenze, amubwira ko amahirwe ye ayakesha Bakame. Bukeye Bakame ijya kwa Magorwa, ayiha ibihembo byayo, itaha inezerewe iti: "Ubundi rwose ineza ikwiye kujya yiturwa indi. Uhawe igisaruhande yiture ikinono cyangwa se amagufa. Sinjye wahera ahera umugani." Koko wa mugani ngo ubugabo si ubutumbi, ugereranyije n'iyo nyamaswa yitwa Bakame. Ku mashusho tubona ko ari urukwavu, ntiwatekereza ko yari gukora ibintu nk'ibi bigatabara umuntu w'umugabo. Inshuti bakunzi ba Rugigana Kiyonga, umuyoboro ukugezaho imigani nyarwanda n'ibitekerezo bishingiye kuri yo, aka kanya murakomeza mwumva umusaza Rugigana Kiyonga mu migani nyarwanda n'ibisobanuro byayo. Murakoze, mugire amahoro, Imana y'amahoro n'ubugingo ijye ikomeza kubishimira. Amahoro, amahoro. Mwana wanjye rero, twaraye tuganiriye, nuko ngucira imigani itatu, aho nagiraga nti agapfa kaburiwe n'impongo, kandi ngo akebo kajya iwa muganura, nanone ngo ijya kurisa ihera ku rugo. Mwana wanjye rero, icyo nashakaga kuvuga, uwa mbere ni ukuvuga ngo jya witondera impuruza. Uwa kabiri, ushaka gukora ibyiza nawe abanza gukora, ushaka kuzabona ibyiza nawe abanza gukora ibyiza. Naho uwa gatatu, ujya gufasha burya ahera ku bamwegereye. Mwana wanjye rero buriya byarashe ndora, niyo mpamvu hari igihe nkubwira imigani ntiwumve icyo bisobanuye, ariko jya umbaza nta kibazo ngo usobanurire. Cyo gira impagarike n'ubugingo mwana wanjye.